Wariwe wese mu butegetsi bwa Kongo ufite umugambi wo kumva yuko azavana ubutegetsi bw'u Rwanda akoresheje FDL n'abambari bayo ntekereza yuko ari mukurota kumanywa kandi cyakabiri ntabwo ingoma yizaramba simpanuye umunsi muzumva yuko FDL ya dekaraye intambara ikagera ku butaka bw'u Rwanda nubwo zaba santimetero 5 muzamenye yuko aka karere kagiye guhindura imipaka n'imiterere yako cyigihe gito noti by'igihe gito kirambye reka mbabwire bizagenda uya reka mbivuge nimushaka munyage ubu ndabiza harimo abicaye ubu harabicaye bumva yuko amakiriro yaba FDL kubera ibyaha bakoze n'ibindi bari mu kutwumva ariko bari mu kurakara banatukana reka mbivuge uwo biryaje kundega kuri libi batari mu Rwanda ariko batari mu Rwanda bien sûr reka mbivuge ubabaza mubabaza nkuko mu ntambara yo muri Yom Kippur Siriya yihaye ibintu byo kujya gutera igashushu bikanywa imisozi ya Golani Heights n'ikibaya cyaho kigafatwa muri Israel muri Israel n'uyu munsi Kongo ni dutera ifatanyije na FDL ntekereza yuko tuzakora buffer zone ku buryo menace yacu tuyishyira kure y'abaturage bacu ibatangiye kwivugisha ngo rubavu ni wabo ngo cyangungu ni wabo noneho reka bazadutera urebe nimwongera kubona jo ibyo birirwa baririmba ngo balkanisation nibindi nk'ibyo ngibyo mukuri kwizahitikorwa tuzapusa kugera ahantu batira resheri zizaba dashobora kuba ku butaka bwacu kugeza ahantu badashobora kongera kwiri groupinga ibisigayiro ni nizamenye uko izabigeza ubwo nihe I don't understand ariko uko biri kose as far as we can get security ayishobora ariko bizagenda mukuri ku imana sindaguye simbivuga nko musirikare ndabivuga nko musiviri ariko mbona niba cyangwa ni kubyifuza ya ni nayo tugomba kurinda ubutaka bwacu buto nkuko babivuga ase Kongo ntiyabije kurinda ubwayo serve play umunsi Kongo nkuko ibitangaza ntabwo ari Rwanda rubivuze ikadutera tuzayisunika ahantu kandi bizayigora kugira ngo yongere kubona uwo mwanya itegurira mama biyayo uzajyayo njewe bampamagaye n'uyu munsi nagenda buriya ntuzamenyere muri ubwo buryo nahira mukuri ku Imana isumba byose n'uyu munsi bavuze bati report ibi bimikoro byawe tubivugira kuko dufite security mon frère wadusiga tugiye twirwa tuvuga twenyine tukaje tuguhamagara uri mwishya bivuze iki bivuga ati duha makuru reka nkubwire ijambo rimwe abanyarwanda tugomba kumenya yuko ibyo dutunze byose we niba uraho ngaho gusa uri mukurya amafi ni nko kumenya kwiyakesha iki gihugu mu gihe twaba dutewe nta n'umwanya nawe ufite gutakaza hano kuri no mikoro bahitumanuka kubera iki se why not reka mutabaruka ngende umusore ikaba ari bintu mujya mwibeshyamo wabukora iki hano kugira ngo baze badufate ejo bundi batubwira ngo ntabwo kubahingira ntabwo bibaho Le contingent des troupes étrangères opérant en République démocratique du Congo devrait gonfler dans les jours ou les semaines à venir. Les pays d'Afrique australe ont accepté lundi de déployer des forces pour aider à faire face à la violence dans l'est du pays, où des groupes armés terrorisent les civils depuis des décennies. Un sommet spécial de la communauté de développement de l'Afrique australe, à SADC, a soutenu ce déploiement pour restaurer la paix et la sécurité, indique un communiqué publié à Windhoek, la capitale namibienne. Le nombre de soldats mobilisés ainsi que le calendrier du déploiement reste à préciser. Depuis 3 décennies, des groupes armés sèment la terreur dans une grande partie de l'est de la RDC. La milice M23 a conquis des pans entiers de territoire dans le nord Kivu depuis qu'elle a repris les armes fin 2021 après des années d'inactivité. Une force est-africaine mise en place pour contrecarrer les insurgés il y a quelques mois proclame des progrès, affirmant que les rebelles ont quitté leur bastion clé et ont été remplacés par ces troupes. Mais ces annonces optimistes contrastent avec ce qui se passe sur le terrain, où les rebelles sont toujours en liberté et où plus d'1 million de personnes déplacées par leurs avancées sont toujours dans l'incertitude.
Des troupes de trois pays de la SADC, l'Afrique du Sud, la Tanzanie et le Malawi opèrent déjà dans l'est de la RDC depuis 2013 sous l'égide de la MONUSCO, la principale force de maintien de la paix de l'ONU. Radio Bumwe uyu munsi turi ku wa kane tariki 11 z'ukwezi kwa 5 umwaka wa 2023. Batwinjiye mu studio za Radio Bumwe turi kumwe na Revera Pastel Coleman Christine. Nawe mutwumva ngo musuhuze abakunzi ba Radio Bumwe, musuhuze abanyarwanda ndetse musuhuze n'inshuti z'abanyarwanda n'abumva ururimi rw'ikinyarwanda aho baherereye. Yego, turabumva cyane banyarwanda banyarwanda kazi. Turabasuhuje mukomere cyane. Ni iby'agaciro rwose kongera kuza kuri iyi shene kugira ngo tuganire twungurane ibitekerezo aho muri hose. Rwose ni muze ni mukuru agatebe ni mufata icyo cyayi imutumire inshuti reka tuganire reka twungurane ibitekerezo murakoze. Murakoze cyane. Tukaba tugiye banyarwanda banyarwandakazi umunsi nk'uko bisanzwe mukamuri kumwe nanjye François mutuye mu ngo yumvikana na ekipe tekiniki ibuze kudufasha kugira ngo iki kiganiro gitambuke gatanu kuri gatanu. Tukaba tugiye kuganira n'umutumirwa ku ngingo urebye ni imwe ni umutekano mu karere. Turimo turavuga mu ntambara iri mu mazamezi agera kuri 11 irimo kubera hariya mu burasirazuba bwa Congo. Twese tuzi ko ari RDF muri Ambrera cyangwa mu mutaka wa M23 nk'uko bisanzwe rero iki ntambara karimo kugenda ihindura isura. Aho turimo kubona ko nyuma ya diplomasi turimo kugenda dusatira noneho faze y'ibya gisirikare ibishatse kuvuga intambara noneho yeruye aho birimo kugenda byerekeza kuko ibyo akarere kagerageje gupfundika tuba tuvuga amasezerano ya Rwanda, amasezerano ya Nairobi. Aho Kagame yaremeye ko azavanamo abahungu be ariko mu by'ukuri akaba nk'uko bisanzwe ari wa mukino wo kubayinga time ntabwo yigeze abikora. Akaba haraje ingabo za yase ariko nazo zitagize saru zitanga nk'uko turibuze kubibona mu nama yabereye I Bujumbura. Barimo bakora evaluation bareba aho umutekano ugeze mu karere muri Kivu y'Amajyaruguru. Bavuye I Bujumbura bamanutse berekeza mu yindi nama noneho ya SADC ariyo twita option number 2 icyo twakwita option number 2 cyangwa deuxième option aho SADC yafashe icyemezo ko noneho ikibazo cya Congo kimaze kuba gateranzamba bagiye kohereza ingabo mu burasirazuba bwa Congo mu majyaruguru aho bagomba kurwana na RDF yihishe inyuma y'ikote rya M23 bikaba birimo biza byerekana ko rwose mu by'ukuri intambara twakomeje kugenda tuvuga ko Kagame na RDF n'agatsiko bagiye gukururira intambara izasiga isenye byinshi cyane by'ubu cyacu kandi koko ni mu gihe abo bana ba Rwanda bayirwana nta cyomuro wa Kagame urimo abana ba Rwanda bayirwana na Sande wa Kabarebe urimo nta muhungu wa Murokore urimo nta muhungu wa Barakamuganga urimo bigaragara ko mu by'ukuri ari ugushora abana ba Rwanda kugira ngo bajye gupfira inyungu za Kagame n'abampatsi bihugu bakorana cyane cyane ko tubizi ko ari intambara ari guerre économique twabyita intambara y'ubukungu aho Kagame na mafia bakorana na bamasugu bakorana bumva ko bagomba guteza intambara muri Congo bagatwara amabuye y'agaciro ku kiguzi icyo ari cyo cyose ariko ibyo byose akaba ari abanyarwanda bapfira mu nyungu za Kagame nabo bamukoresha. Nkaba ngira ngo ntagutindiye twongere tunatekereze ku kibazo turabizi ko mu cyumweru cyashize twagize ikibazo cy'imyuzure mu Rwanda aho yahitanye abagera hafi ku 140 ikaba yarasenye inzu zirenga 5000 agasenya n'izindi nazo zigira ku mushinga ushobora kuzasenyuka ariko tukaba tubona ubufasha ari ntabwo bigaragara ko ubukene burimo buranuma ariko amafaranga ajya kuteza intambara muri Congo yo ntabura nabyo tubuze kuza kubirebaho kunamira nabo ngabo nabo bagize icyo kibazo kubera ko n'abanyarwanda
icyo twakwita ko imvura nayo yaje ize kubasonga cyane cyane ko noneho abaturage muri biriya bice bavuze bati umugezi wa Sebeya umuzungu wajeje kuwukora yagombaga kuwukora akawutunganya kugira ngo utazongera kugira ikibazo FPR imaze kubona amafaranga wari umushinga ugeze kuri miliyari eshanu barawumwambura bawohereza koturako NDP koturako NDP NPD akaba ari FPR nk'uko bisanzwe rero FPR mu gusondeka ni iya kamenyero ni ibintu bazi rwose ni ba muzungu narara ifaranga bari ku isiposhi bakigira mu ntambara muri Congo none madame Revera Pasteur Christine Coleman inama y'i Burundi yarateranye hari harimo baramafuza harimo ba byumvikana Felix yararimo secretary general wa UN yararimo uhagariye intumwa za African Union yararimo uhagariye community European yararimo bose barimo bareba ku kibazo cya 2023 RDF aho Felix yongeye n'ubundi gushinja u Rwanda tukabona rwose umuntu bita Ngirente nta kintu ashobora kuvugira hariya kuko game iramurenze kandi buri gisumiyo cyafashwe biragoye cyane bakaba baravuye hari amanuka bajya muri Namibia aho Sadek yahise ifata icyemezo ko nta yandi magambo ibya Rwanda na Nairobi bitabareba bagomba kohereza ingabo bakaza gukubita RDF ya Kagame yigeze agatera nzamba ariko tubona ko no ku ruhande rumwe Kagame nawe arimo kwitegura intambara kuko agumya kohereza abasirikare bagumya binjira muri Congo hariya bigaragara ko mu by'ukuri ni ikibazo cy'iminsi rwose intambara ishobora irabituritse muri kariya karere twagumije kuba tureba ko na Congo nayo rwose nk'uko Felix yabivuze hariya muri Namibia yavuze ati yasa niba nta rwose tinyaye mu isunzu natwe tuzatangira gukora ibishoboka byose na Sadek n'izo ubwo izadufasha ariko natwe ubwacu hari icyo tugiye gukora n'ibi by'umweru biza kandi koko urebye ukuntu Fides irimo kwipanga irimo iripanga ahantu hawe zafitwe na RDF twabonye ko Fides ubu ya deployinze aho bita bambu ikadeploying aho bita kishishe ariho hamwe RDF 23 batemaguye abantu ikaba yadeployinze ahantu kirorirwe ndetse bakaba barimo berekeza kicanga ahose ni ahantu hakagombye kuba hari ingabo za yase ariko ubona ko Congo irimo kudeployingamo amakuru yandi dufite ni uko bashaka Fides igomba no kudeployinga ingabo nyinshi hariya muri Kibumba bikwereka ko mu by'ukuri Congo Kagame yajyaga avuga ngo ni umurambo noneho babageje kuri nyina ntarengwa b'abagabo barimo baripanga barimo baragaruka ya ntambara bashatse ya ntambara Kagame yavuze ubwo Felix yamubwiye ngo Kagame yagize emfezer de guerre urabona ko noneho mu by'ukuri harabura imbarutso gusa naho ubundi intambara yo irahari kandi ikomeye cyane kandi nkeka ko izatanga isomo ku gatsiko ni iki mwabitubwiraho ziriya nama zombi kandi ubona ko zarangiye noneho Sadek yiyemeje ko igiye kuza ariko EAC yari yacatse gukina umukino wo kugira ngo bakore zone tampo noneho aboneke mu buryo RDF yacomekamo abasirikare muri wa mutaka wa M23 bongere les infiltrer cyangwa abo twita abanyarwanda mu gisirikare cya Congo noneho bakomeze kuyobora bitonze ni kimwe abitubwiraho murakoze cyane nuko rwose intambara nyantambara iratangiye twakomeje tubivuga ariko noneho amagambo agiye kugirayo tugiye kubyibonera abatarabibonye abatarabirose abatarabyeretswe mugiye kubibona kubera yuko ni donc ni ikibazo cy'igihe ni ikibazo cy'igihe ntabwo ese bazaza oya iyo stage rwose twarayirenze baraje ikintu tugomba kwibutsa abatwumva nuko Congo yaratewe ntabwo ari agatero shuma ntabwo ari umuntu uza kwanduranya Congo yaratewe kandi bari abantu ba Museveni ba Kagame iriya impa yashyima bari barayiteguye nge navuga nti si na Congo gusa ahubwo n'u Burundi n'ibindi bihugu turi kumva ahantu hari kuvuga urusaku bari barabiteguye cyane ariko rero icyo batazi
nuko abakongomani niba hari kintu mabutu yabasigiye umurage yabasigiye rega burya nta muntu uba mubi gusa buri muntu wese agira ikintu cyiza hari ikintu cyiza mabutu yasigiye abakongomani aricyo patriotisme n'abantu rwose ntabwo bava ku butaka bwabo bararwana bagahaguruka ubwo rero patriotisme irahari mu gihugu cyose Tshisekedi akaba ari umuntu Imana yateguye mu gihe nk'iki ni umuntu rwose uri kwihagararaho ntari gukangwa n'abazungu ntari gukangwa n'abavuga bati imishyikirano ntari gukangwa na communauté internationale iriya rero nama yabereye Bujumbura ndashima ko Tshisekedi yagiyemo nubwo abantu nka bareba Kagame ntibari bahari ariko Tshisekedi yagiyemo ntiyarya iminwa arongera atunga urutoki u Rwanda bivuga uko biri njyewe ndabona ko hari ubumwe buri gukomera hagati ya perezida w'u Burundi na Tshisekedi nubwo njye navuga nti Tshisekedi rwose ni beto nk'uko bamuvuga iriya nama rero njyewe ntabwo nahitayeho cyane ariko iriya nama yindi yakurikiyeho muri biriya bihugu yagiye azengurukamo bya Sadeke biriya bintu ni ibintu bishimishije cyane ingabo rero nyangabo ziraje apana za ngabo zazaga ku manwa zigakorana na Kongo ariko nijoro zikajya kurarana zikajya gufeta na M23 ubwo rero nabonye ku bihugu byinshi byabyitabiriye South Africa Namibia Angola Botswana ibihugu byinshi byabyitabiriye noneho rero bariya batari bafite akamaro reka twizere ko bagenda u Rwanda n'Ubugande buri kubyiyopozaho ariko ntashobora bazaba bafite bagomba kugenda utagiye bariya abasore buriya bafite uko bazabigenza ubwo rero nkavuga ngo nibyo Kongo yaratewe sagatero shuma so gushotorana igihugu cyose cyaratewe nkuko rero bakomeje kubigaragaza intambara bagiye kwisubiza aho yaturutse murakoze ariko ukiri aho hantu bigaragara ko Kagame yasuze sitimye umuntu bita Felix nk'uko yari yabimenyere ko Kongo yagiraga igihe ashakiye kugaba kabira naki bari abagabo b'abanyakenya nabo baje bayoboye iriya yase nabo baje bazi ko bazakina muzunga narara za Kagame na ba Museveni bariya ariko basuze sitimye umuntu bita Felix amaze kubaka service de renseignement iteye ubwoba uburyo uriya mugabo bamutumyeho bakamwereka ubunyanga bwose yabaga arimo na Kigali na M23 ahibwo biyayivugishije ngo drone zaramuhigaga zagiraga gute utuntu twose yakoze uko yambwaga akajya Gisenyi mu ijoro akajya kunegosiyo hakurya uko yajyaga guhura na za M23 byose bamukurikiye utuntu twose yakinnye bamuhaye warning nyinshi bamutumyeho icyica z'inshuro nyinshi muribuka ni Burundi ubwo fashe yamubwiraga ati wowe wazanywe no kudufasha ntabwo wazanye no guciringa n'abariya bahungu muri M23RDF baramuwoninze n'ibiki byose ariko utuntu twose yakoze yihishe baramuhamagaye Kinshasa baramutumwereka twose uburyo bwa bukino yashaka kuzakora ntacyo bwamumariye bikwereka ko Kongo imaze kubaka igisirikare gikomeye kandi amaze no kwitegura turimo kuvuga nkuko nakubwira nti barimo barakiri ingabo kuri front line nubwo Sadek itari yaza ariko njye nkeka ko Sadek ahubwo ije kubera ko batizeye Uganda cyane yavuga bati dushobora gutangira kurwana n'u Rwanda Uganda ikisukamo niyo mpamvu nkeka ko bakeneye support kubira aho hafi kandi Exactly abantu benshi bari bari kubaza batari ko iyo Sadek ije gukora iki ku ingabo za Kongo zahagije oye njye uko mbibona Tshisekedi agiye kurwana n'u Rwanda gusa ariko atabigenje kimwe na Uganda ntabwo iyo ntambara yayitsinda rero bakeneye support nyinshi kuko intambara nitangira ntabwo izaba hagati y'u Rwanda na Kongo gusa oya Tshisekedi nakora intambara hagati y'u Rwanda mu buryo bweruye kandi rwose ni igihe gito n'agahe gato tugiye kubyinjiramo azayikora amemuta na Uganda
kuko bayikoze hamwe gusa umuntu bita Museveni urabona yazanye ingabo nyinshi cyane zirenga 5000 ziri hariyo ziri ku mupaka ibintu ni bibiri swati intambara itangiye yafasha Kagame RDF cyangwa se azafunga imipaka abuze ko RDF na 23 bahungira mu Uganda nkuko ushize byabaye bakubikora agafunga imipaka buryo n'abasirike barahungira ubundi bagahungira mu Rwanda bakabasanga iyo ngi ibyo nabyo birashoboka zirangabo za Museveni ziri hariya Museveni nashobora kuba mu kurwana no survival nabari mu arwana no kuramuka ino nta kuko bose bazaviraho rimwe bazaviraho rimwe cyo yamushyize ku kintu ibona ko umukino imikino yabari abagira yirangije ubu Museveni afite ibintu bibiri swat azinjamuno ntambara afate afashe RDF cyangwa se ziranga bafite ku mupaka zizazibira umupaka noneho RDF irwana umuhenerezo ifite inzira imwe ya withdraw gusubira iwabo ubwo urabyumva wabasubira nayo uko ubushize 2013 barabakubise bamaze kubakubita igice kinini gihungira mu Uganda bishoboka ko niba Museveni ashobora kubibara akavuga ati uyu mugabo mwishinze nanjye nabigenderamo urumva Sadeke yo iraje ndakumenyesha ko Museveni ninjira mu ino ntambara ntago bazamubabarira nawe ariko nta unyeye ko Museveni azabigenderamo ntekereza ko Museveni azakora iyo mistake azijisho rya South Africa ko nta mikino yazanamo izi ntambara agiye kuzana noneho ushize zaberaga iyo ngiyo mu majyepfo za Ekwateri ariko ubu ngubu niba yizana biri hariya hafi y'umupaka wa Congo ya Congo n'u Rwanda nk'uko Muhoza yabivugaga biragaragara yuko ikintu bita Sadeke yazagukubitira bari abagabo babiri icyarimwe kandi intambara yazaba ari amashiraniro ku buryo mutuma kubabwira ngo yari gashobora guturikamo intambara yayinda abantu batigeze batekereza bimwe bajya bavuga ngo mu Rwanda ashobora kuzapfa bibiri bya gatatu cyangwa muri Congo cyangwa no mu Uganda kuko Museveni yinjiye mu ino ntambara intambara yahindura isura za South Africa zangura za Namibia za Botswana nzi ko umuntu waba areba cyane ni Museveni naho u Rwanda rwo Congo yarwishoborera ibi bintu niyo batabifata neza ya ntambara cyagiye yabaye muri za Ekwateri hari epfiri ya za Rubumbashi yimukiye ku mipaka hariya ndakumenyesha yuko bari abagabo bashobora kugendera icyarimwe ariko Museveni ni nk'akanyawu abari aho ngaho ameze nk'ucunze imbeba ntibigutangaze ko nabona bikomeye azamurika uriya mugabo agakubitwa wenyine wowe urabibona gute njyewe ndabona ko Museveni nawe azabigenderamo kuko urebye iriya ntambara ntabwo ari ntambara ikurwana kurwanwa na Kisekedi gusa kuko nk'uko abivuze Kisekedi akiza Kagame yari yaramwifatiye ariko rero burya Kisekedi yari amuzi siritu kubera ko papa we burya yari azi Kagame hari amakuru nzi y'ukuntu urya Kisekedi papa we yari azi Kagame buriya yari yarigishije umwana we ariko Kisekedi aje abigendamo buhoro aravuga ati uyu muntu urashaka ko dukorana tuzakorana gusa ndamuzi hanyuma rero Kagame muri bya bwa bugoryi bwabo ibintu bakora mwabonye ko bibakoraho gufata rutsenza abagena bakabakoraho buri kujya bashaka gukora kudeta muri Congo kuri Kisekedi bashatse kwimukorera bashatse kwikora rero ni ibyo byakanywe Kisekedi noneho Kisekedi aravuga ati ubu ntakongera gukina sinzi niba wabyumvise bari kuvuga kudeta no muri Congo Brazza nayo ishobora kuba iri gusunikwa n'u Rwanda murabizi ko bagerageje n'i Burundi nayo ahari abantu donko bari kugenda bakora ibintu bituma abantu bose bamenya abari ubwo rero nkavuga ngo iyi ntambara azaba ari umunsi w'imperuka niba usoma Bibiliya azaba ari intambara imeze nka Armageddon aho Imana yakarikiye ibintu byose ntabwo ari intambara iri gukorwa n'umuntu kuko iyo aba ari ku muntu Kisekedi ntabwo ari kwishora ariko reba ukuntu Imana yaje ikerekana amabanga ikerekana abantu b'abajyanama be bakoreraga i Kigali bariya mwanga shushu Imana ikabyerekana byose ni ukuvuga ngo buri Imana izi ibyo iri gukora ariko nakubwira ngo njyewe iyi ntambara irangiye hari ibihugu byinshi izamaze gukoraho ndabona ko Kagame na Museveni bazajyana kuko ibintu byaduteye mu Rwanda byaje bituruka muri Congo nako muri Uganda Imana ntabwo izabyibagirwa ariko si naho gusa mbona ko
abanyarwanda bazagera bagashaka ahantu bafungira byashoboka ko Museveni afunga umupaka noneho bagashaka gutobora bati bagiye n'i Burundi iriya ntambara ishobora no kugera i Burundi ibyo ndabikubwira kurikije ibintu tweretswe mu masengesho muri iki gitondo ni intambara ikomeye cyane izaba ari mu karere kose hazapfa abantu benshi ibyo ari kuvuga bibiri bya gatatu rwose birashoboka ntabwo ari ibintu byoroshye bigaragara cyane kuko urebye n'i Burundi muntu bita Evariste ararikanuye Abarundi nabo bararikoneye cyane umuntu bita Bunyoni nawe bigaragara ko ashobora kuba yaravugiwemo na Kigali kuko bya kudeta yari mapanga rwose byo birigaragaza ntabwo bava uburyo umujenerali nk'uriya ntabwo bapfa kumufata kuriya hatari impamvu kandi ngo numva ko hari n'abandi bakoroneri nk'uwagombaga gufata radiyo nayo bamufashe koroneri ntibuka izina rye hari benshi cyane bazafatwa muri iriya kese ya Bunyoni abariye ku mafaranga yiwe bose ngira ngo kandi bikwereka ko kandi uriya mugabo nawe yabyinnye insinzi mbere y'uko umuziki ujyamo mbere y'uko atsinda wabonye yuko yigeze kujya mu rusenge we n'umugore ngo bagashima Imana ngo yabitse ko z'abantu bakomeye ngo kandi biracyaza kuba bamugize generali hafi mareshali urumva iyo bavuze ngo biracyaza urumva icyo bishatse kuvuga hari kuba perezida nibyo bashaka kuvuga bamugana Imana igenda igaragaza abantu bamwe ibyo turimo kureba tugenda tureba ubona ko ya strategi ya Kigali yo guteza akaduruvayo ahantu hose kugira gute ariko ubona ko Sadek barimo barabareba kandi Kigali bafite ubwoba nawuza nkurikirana imwe mu radiyo y'i Kigali iyo bita TV One aho Kenesi na bamutabaruka bari barimo badiskita ku by'intambara Kenesi ati bazadutera niba dutera tuzahita noneho tubakubita ku buryo igice cya kongo tuzakiyomekaho ku buryo rwose batazongera no gutekereza ariko abandi bamubazaga bati ariko se ni ibyo wifuza ntabwo ari ku biri ni ibyifuzo byawe niyo wabikora n'iby'igihe gito ngo nawe nzajya ku rugamba nzagira gute ariko birumvikana n'umushumba buriya niya televiziyo ushobora gusanga ari generali uyiriho burya kugira radiyo televiziyo burya ni proje itari munsi y'ibihumbi nka magana atatu magana atanu by'idolari kuva ku bunyamakuru ugahita uyishinga buriya uba ufite kibamba mukora nabyo birumvikana cyane nawe kandi abantu batifuza ko igihugu zahindura imirishyo kubera ko iyo uri kwibera uri kwibera nicyo bishatse kuvuga none nkaba navuga ngo Kagame agumye kunangira harya wa mwami wa kumi nihero ninde wakomeje kunangira ni mu Misiri Farawo ibimenyetso bimaze kuba byinshi cyane aciye abimweretse byinshi cyane yafashe benshi yagize gute Kagame yafashe Rusesabagina rwose ati ngiye siketse Amerika ni intera umuntu bita Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Vincent Biruta ati ni Rusesabagina tumurekuje bwaba ari ubwa mbere tugamburujwe ariko bimaze kugaragara ko hari abagabo babiri muri 2023 bagamburuje Kagame umuntu bita Paul Rusesabagina yagamburuje Kagame umuntu bita Felix Tshisekedi yagamburuje Kagame birimo birerekana ko mu by'ukuri abahungu ba Kigali bashatse basimeringa Kofi bakashyira ubwenge ku gihe ibintu bitararenga kuko izi ntambara nibyo nirwa mbwira intore hari uburyo bwo kuzavoidinga kuko nizitangira bari abagabo bazabihomba byose kandi benshi bazabigenderamo kandi nyuma y'ibyo byose hazaba urubanza benshi muri bo bazajyanwa mu nkiko bagomba no kubyitegura ko zakishishe zo zirimo zirabo zakishishe ayo majenoside babashinja bagira gute bigaragara ko mu by'ukuri abantu barimo barakinisha ibintu ariko intambara niramuka ibaye abantu ba mbere bazabihomberamo nibo wagira ngo barimo bariyahura cyokora no mu gihe cya Hitler niko byagenze Hitler yari yararangije kumanipulating abantu yakoze brain wash abantu bose batabifisinga reality kugeza ubwo ingabo zimurwanya zamusanze muri Berlin Kagame n'abashobora yatangiye avuga ngo umurongo utukura Felix araburenga nubwo ate dayeri tugomba kuvana ku butegetsi abanyarwanda urababangamiye ibyo byose tureba tubireba Kigali noneho ngo nibadutera ubwo noneho ngo tuzahita Kongo ngo tuyifata yose
byose ntago birerekana ko hari ubwoba bwinshi cyane ubwoba bwinshi ikintu turimo kugenda tubona umwe yibona gute ko babagabo iyo bavugishaga wajyaga bumva ukuntu bambaraka babagabo bavuga ngo hari rwose ngo bagenda bogoga ngo mane birutse ubu bujya bumva ba General Alexis Kagame bajyaga bumva abantu bita ba James Kabarebe rwose bipangapanga baraho ngaho rwose bavuga ukuntu ngo RDF ari ibitangaza ariko Felix yarabwiye ati tugiye kurwana none Kigali batangiye gushya ubwoba ngo Felix ngo arimo ahitamo imirwano ngo kandi ngo iyo mirwano ngo ntazayitsinda ariko mu by'ukuri turimo turayibona Felix arimo arapanga abasirikare benshi cyane ku buryo niyo Sadeke ishobora kuzasaba akazi yarakarangije byashoboka rwose ko Sadeke izahagera igasanga babigeje kure Sadeke rero ntabwo ije kurebera Sadeke ntabwo ije kugenda ngo bajye gutoragura inka zatakaye Sadeke ije kurasa Sadeke ije kubafasha kwikiza umwanzi Sadeke ije kurasa ku muntu wese wavogeye igihugu kandi aho ibintu bigeze ni hahandi byarenze amazi arenze inkombe ni hahandi byarenze umurongo utukura bigeze ahandi udashara no kuvuga ngo reka dusubire inyuma abasirikare benshi mu Rwanda nk'uko byabaye guhera mu ntangiriro bazakomeza gupfira cyane mu gihugu cya Congo kuko igihe kirageze ubwo Imana ikora ubwicanyi twese twabonye tuba muri Congo ubwicanyi bakoze mu gihe bazaga ngo gucyura impunzi nk'aho hari uwari wabatumye ngo muze kuzicyura impunzi se zagombaga gucyurwa gute ko twahunze kubera ko twari tuzi ko ari ibikoko ari ibisambo ubwo rero Imana ije guhora ya maraso za miliyoni 10 zisaga zo muri mapping report niyo mpamvu abasirikare benshi bagiye bakagera muri Congo hagaruka mbarwa hagaruka umwe kubara inkuru wumvise n'abagiye bagaruka ngo baza bashaje cyane nta nkuru nkabonye abantu benshi bakomeje gufata ubwo rero navuga ngo u Rwanda nirwitegure utsindwa ndabizi yuko bafite backup plan ndabizi ko bajya kuryama amavarisi yabo bayafunze ndabizi ko bashatse ubuhungiro ndetse bakagura amazu ngo hirya no hino ku isi ariko bamenye yuko Imana iza aho bari n'ufite plan B iyo plan B ntabwo azayigeraho ubwo rero nkavuga ngo barabagabo barimo kureba mu gatsiko bafite bafite amazu hose za Canada za Vancouver za Washington za California bafite Imana yakurutse bayakurutse Imana yasabye reba nkuriya uriya bita Gatete Claveri nkeka ko ni mukuru wa Gasana Rurayi uriya wigize kuba mukuru wa polisi uriya Gatete Claveri afite amazu abiri afite inzu aho bita muri New Mexico State akagira n'inzu nzu aho bita Los Angeles City muri California urumva ko FBI yatangiye kuretrasa imitungo yabaye yabo mu gatsiko imitungo yabo barimo barayiretrasa ari za Vancouver ari abarimo kugira imitungo hano za aho za Edmonton za Montreal abayifite Paris abayifite hari ya za Bruxelles abayifite za Dubai abayifite mu Bushinwa ibi byose barimo babikurikirana cyane ya makompanyi bagenda bafungura ku mpande no ku mpande barimo barakurikirana cyane nk'uyu Gatete ntabari ubizi Claveri abizi ubona ko yayoboye iriya Beneri ubu akaba ari we ambasaderi muri ONI urumva ariko kuba batangiye kumushyira mu majwi Gatete Claveri ko bafite amazu yaguze inzu New Mexico akaba muri state inda akayigura muri state ya California urumva ko hari byinshi bigenda bikurikiranwa mu gatsiko uburyo bagiye bahishamo amafaranga nimubona igihugu ukakanya gifite inzara gifite ubukene ngo mugire ngo ni ikindi amafaranga barayibye amaze imyaka myinshi cyane bakura branch madarija bibikwaho imitungo bayanyuza muri bene wabo babubakira amazu bagira gute kugira ngo igihe gisaha rero yose n'ibiturika aba basirikare barakubwira bati nta kibazo umugore n'abana bazabona ibizabatungana aho twebwe n'igisirikare twarakiyemejwe na tuzagipfiramo ariko ibi ngibi bikaba ari ubugwari kubera ko hari uburyo bwo gukemura biriya bibazo
kwitwikira abatutsi muri Kongo ukabakoresha ziriya ntambara ukabashyira mu nkambi nge nabyita ko bafashweho bugwate babumba kikaba ikiraro cyo gupia Kongo ibyo byose kandi Kagame akaba yifashijwemo n'abampatsi b'ibihugu ndetse na za mafia bakorana bari abatutsi ni bari victime impamvuga ngo umushinga wa Kagame uzamarisha abatutsi bo muri Kongo kandi koko imyaka n'imyaniko bari muri za gihembe bari muri za hariya za kiziba mwarabonye igihe bashatse gutaha uburyo babishemo benshi bikwereka ko Kagame afite umushinga muremure wo gukoresha iriya minoriti yo muri Kongo kugira ngo yikorere business ziwe abo navuga ngo rero ibintu byaje tubireba barabivuze inshuro nyinshi ariko nyuma y'ibi byose nkeka ko hazaba urubanza abantu bazavuga bakagira ibyo bazasobanura nagira ngo nkeka ko rwose umwanya tuba twihetse tugiye kujya dukora ibiganiro bigufi bigufi ufata umwanya minota nk'itatu ine ugire ijambo ryihariye ubwire abanyarwanda kubera ko nongere mbisubiremo turimo turinjira mu bihe bikomeye cyane kandi aho buri munyarwanda wese bizamugiraho ingaruka navuga ngo twarababuriye nubwo tuza hano bakavuga bati turabanze b'igihugu ahubwo twebwe turi intumwa z'Imana hari igihe kizagera aya magambo twagiye tuvuga bagakanguka bati yo bati uziko bambwiye sinumve ubwo rero nk'uko wakomeje kubivuga hazaba imanza aba bantu bari kugenda basiga ibimenyetso ahantu hose ntacyo bivuze bajya munsi y'ijuru bajya mu byogajuru bajya ku zuba bajya ku kwezi aho bazaba ari hose Imana izabahanura ariko tekereza ko mu gihe cyo mu ntambara za 1994 na ba bandi bishe isazi babashije kubamenya arushikagenda ikabashaka ikabafata kandi icyo gihe tekinoloji na za social media ntizari ziriho noneho tekereza aba bantu bose baza hano bakaza ari abicanyi bafite amazu yabo muri Canada hari abantu rero bari gukora lisite kandi bakayigeza aho igomba kujya nta hantu bashobora kuhungira umujinya w'Imana hari filime njyewe nyizi iri mu Cyongereza ariko titre aravuga ngo Gone with the Wind ibintu abantu b'abakire bari bafite ari byinshi cyane sarwakira iraza irabihuha byose bimera nka kwa kundi ibintu byabaye kwa Yobu mu munsi umwe ibintu byose barabibura nguko uko bizagenda ku bantu bose basahuye abanyarwanda ku bantu babanyunyuje imitsi nguko uko bizagenda kubicagi ba ibintu byabo byose bizahuha na serwakira bazafatwa benshi bazabigwamo benshi bazabipfiramo navuga ngo ubu ngubu nicyo gihe n'isagonda rya nyuma ryo kwihana iri n'isagonda rya nyuma ryo kugenda bagasaba imbabazi abaturage b'u Rwanda bagiriye nabi cyane iri n'isagonda rya nyuma ryo gushyira ibiganza hejuru bakitanga kandi inkiko zikajyaho nta kabuza intambara iraje nta kabuza ibizaba bigiye kuba ntabwo ari ukuvuga ngo nibiba oya kuba ko bizaba ahubwo ni ryari ubwo rero abanyarwanda abanyarwandakazi ryarahanuwe ryaravuzwe reka dukomeze tuvuganire abakandamizwa reka tubishyiremo ingufu birasaba kwishyiramo amafaranga yawe birasaba kwishyiramo amasaha yawe igihe cyawe birasaba ko nyine ushyiramo byose nk'uko wafata ikirahure cyuzuye amazi ukamena kuko gutabara abanyarwanda birihutirwa kandi ni wowe nanjye tugomba kubikora murakoze murakoze cyane usubije ahantu heza rwose twongeye twibutse abakunzi ba radiyo umwe ko radiyo umwe mu by'ukuri ibayeho kubera imbaraga zanyu ni imbaraga zanyu abizi ibitero tuba turwana nabyo bya Kigali bashaka kuducecekesha gukora maintenance no kugumya gukingira radio kugira ngo itagirwaho ingaruka n'ibyo bitero byo kuri murandasi bikaba tubuvuga bati banyarwanda rwose mugumye gutera radio yanyu inkunga iyi ni radio ya revolution kandi igihe ni iki rwose
mugumye mutere inkunga nkeka ko mufite email ya radio bumwe mufite website yacu abandi nabo bafite nimero yanjye bashobora kumenya uburyo bafasha batwerera radio bumwe kuko buriya nkeka ko rwose nta kidashoboka buriya rigiye nisha nkavuga nti bakunze wa radio umwe ndabizi ko muri benshi cyane niyo twaye bavuga uti rwose ngiye radio umwe nzanyiha idorari imwe ku kwezi ariko rihoraho kuko maintenance ya maradio birahenda cyane mu byukuri niyo mpamvu bavuga ngo abari ingufu zanjye zawe zuriya n'abariya dushyira hamwe kugira ngo ibi byose tubigereho kubera ko urugamba turiho rurasaba ingufu za buri wese ngaho rero bakunzi ba radio umwe rwose mugumye mutere inkunga radio yanyu nkuko nababwiye ari abakoresha PayPal mushobora gukoresha email ya radio umwe abakoresha abashaka kugira ngo mumenye izindi opsiyo banyuraho telefone yanjye murayifite turakunyuraho nkababwira uburyo mwateramo inkunga radio umwe kugira ngo turusheho gukomeza ibikorwa bya radio umwe kubera yuko iyi radio nk'uko yitwa nyine ni radio gahuzamiryango ni radio umwe kandi yigisha ubumwe yigisha koroherana yigisha kubana no kuzubaka u Rwanda rworoherana u Rwanda buri wese yibonamo aho nta gatsiko gasumbishwa abandi ugasanga abandi babaye mu gihugu nk'aho ari abacakara akaba ariyo nkavuga ngo banyarwanda muhaguruke turwane intambara kuko nitutayirwana tuzabacakara tubyara abacakara n'abazabyara abacakara ibyo nahacu rero kumva ko twese bitureba hari abataha birukanwe bashaka kureba ese bavuze iki ese Korimana yavuze iki ese radiri yavuze iki radiyo umwe yavuze iki nyamuneka nyamuneka ugomba kubigiramo uruhare kubera ko ntawe uzaguhoreza gakondo ntawe uzakubohora ko nta muntu nta mugabo ubohora undi ni twebwe ni njyewe ni wowe n'uriya n'abariya tugomba guhabwa tukumva ko igihugu gakondo twayihawe na Gihanga ntawe uyirushaho undi uburenganzira aho ariho bamwe bumva ko bafite cya kintu twita ngo ni myth of supremacy aho hari abumva ko barenze kurusha abandi bafite uburenganzira kurusha abandi icyo kintu kigomba gucika mu Rwanda kumva ko gakondo ari agahutu gatwa na gatutsi ndetse n'undi munyamahanga wese waba ushaka kuhaba ibi byose nkamo mvuga ngo banyarwanda muhaguruke rero turwane ino ntambara kandi twayigejeje kure nababwira ngo intambara igeze ahoroshye kuko iyo bikomeye burya intambara bigiye kurangira hakomeye nkeka ko twaharenze aho navuga ngo banyarwanda muhaguruke rero nk'uko bisanzwe rero reka nongere nshimire Devera Pasteur Coleman Christine nk'uko bisanzwe mukaba mwari kumwe nanjye François Mutuyemungu kuri uyu mugoroba murakoze.